Kristo Yesu akuzwe iteka ryose. Nk'uko padiri abivuze, turi abakristo muri santarari ya Kinyinya paruwasi Kacyiru, impuzamiryango remezo yisuze mutagatifu Gaburiyeli, aho bita Masizi cyangwa Ikarama. Ni Karama ariko itari iyiriya, ni Karama ya hano. Turi abantu rero tumaze igihe tuza hano, ntabwo ari ubwa mbere twibumbiye mu itsinda Bikira Mariya umubyeyi ugira ibambe. Ubwo rero dushobojwe tuza gutera inkunga Radio Mariya uko tuboneye umwanya, tubonye ubushobozi. Ndi uyu munsi twaje rero, ubwo namenyeshaga wa musore Ndera Felisiyane, nabanje gushaka Nyaruhanga Biranga, telefoni zayo ntabwo zikunze gukora neza hari siko mubigenza, ariko mumpereza, mugenda mumpererezanya ngera kuri Felisiyane, we aranyakira. Twifuje kuba twaraje kwa gatanu gishize, ariko turaganira, avuga ati reka tubafashe turebe umunsi mwiza kurushaho, aduhitiramo uno munsi. Avuga ati marathoni ya 14 kampeni kandi n'ukwezi kwa Bikira Mariya, mbibwira abo dufatanyije rero, mbibagezaho bahita bambwira ati tubyemere kuwa gatanu tuzagende. Nazanye rero n'abakecuru barimo hano, abo twazanye bahagurukiye musuhuze. Mu minsi ya twazanyemo n'urubyiruko, uyu munsi ni abakecuru, ariko tugira n'urubyiruko si rwinshi nyine muzi gahunda y'urubyiruko kino gihe kugira ngo rubone ntibyoroshye, ariko tuza bwa mbere bwa kabiri nibwo twazanye n'urubyiruko rurimo abasore n'inkumi. Icyo gihe ndumva ku munsi wa kabiri Sabiye rero ahasigaye, ubwo twasuraga hariya mutwereka ibyiza bya Radio Mariya, byaramushimishije. Umuhungu wanjye we agumamo, yemeza kujya azamo, ndumva kenshi mukunda gukorana nawe n'utwa Sabiye Ramesi. Ntabwo uri umukobwa utize kuzana nabo ubwo bwa kabiri ni Priscilla, abandi Solange yiga kaminuza arakiga, nawe yari yemeye kujya aza gutera inkunga hano kuba nawe, ariko arakiga nta mwanya arabona. Wowe Sabiye yarahagumye n'ubu ngubu ni uwanyu, ariko natwe mwe nakizi tubacu rero tubana nabo dukunda Radio Mariya, dukunda kuyitega amatwi cyane, iratwigisha cyane gisha urubyiruko, ariko abana bakecuru cyane irabafasha. Ko ngira n'igikorwa cyo kwandi umugabo zingi ukaho Kristiya, rero abakecuru ndabasura cyane, nibura mu kwezi kabiri nsura abakecuru n'abasaza barwaye abo batagira ku kiliziya. Ubwo rero iyo ngezeyo nsanga iyo radiyo iriho, abakecuru niho badusabira cyane, rero rozari barayishobora, twebwe nabo tukishobora rozari, tuwatangira ishapuri imwe nkaba ndasinziriye, ariko abakecuru n'abasaza bashobora rozari. Mujye mubasaba dusabire rero, bafite imbaraga tudafite pe, ndavuga ngo bazasaza neza bazapfira mu bapfiriye, twe ntabwo byoroshye. Ngo rero n'urubyiruko turabashishikariza kwitabira, ngo n'ubundi muri kino cyumweru cyose tukimaze imiryango remezo tubibutsa ino gahunda, ariko ntibyoroshye, mujye mudusabira. Nawe mufite imiryango remezo mutuyemo hirya no hino, mubona imiryango remezo ukuntu iteye kino gihe, turangwa n'intege nkeya. Nuko iby'Imana nyine dutwara buke, Imana ibihamagarira. Ubwo mbese muri turishimye kuba turi hano natwe dutera inkunga Radio Mariya, tubonye akadupira mwaduhaye hari kano katubwiye byinshi biriho byanditseho, kandi akeneye miliyoni 120 zo kwagura ibikorwa bya hano no kuvugurura ibishaje. Buriya rero tubizi ko twe tubyubaka n'ubundi tugiye kwitanga n'ubundi dushyiraho imbaraga no kubiganira mu matsinda, kugira ngo umuntu itange uko ashoboye, kandi gushaka niko gushobora. Nakizatonera buriya tuzabigeraho, Imana yavuze nidusabye ibyo dushaka ko izagikora, siko bivuze mu Evangelia. Ngo ntabwo turasaba ibihuje n'ibyo Yesu ashaka, bimwe tutabona nuko dusaba turangaye hari
cyangwa twumva hari twa twakushoborera ku gacu ariko ndusaje no gushaka kwa Yesu turasaba radio ma rero kuyaguka turasaba ko byano byaguka Yesu abyumve amen murakoze rero ntabwo twavuga byinshi gusa dusabira radio Maria tukayumva tukayitera n'inkunga uko dushoboye murakoze.